Bakunzi ba MTV, uyu munsi wa none twabahitiyemo kubagezaho asomusiyo birambuye. Asomusiyo hari abatabisobanukiwe ariko bagiye kubisobanukirwa. Asomusiyo ni umunsi ukomeye ku bakristu bawizihiza ku itariki 15 Kanama buri mwaka. Buri mwaka tariki 15 Kanama ni itariki ngarukamwaka ikomeye kuri Mukristo wese wa Gatolika. Uyu munsi ufatwa nk'ukomeye cyane aho bizihiza ijyanwa mu ijuru ry'umubyeyi Bikira Mariya. Uyu munsi wizihizwa hafi ku isi hose mu bihugu byinshi. Abaturage baba bishimye ndetse n'ibigo byinshi bya leta n'ibyigenga biba byatanze ikiruhuko ku bakozi babyo. Hano mu Rwanda benshi baba biteze ko haza kugwa imvura bita iy'umugisha, nubwo hari n'abandi bavuga ko iyi mvura yari isanzwe n'iby'amadini bitaraza mu Rwanda. Nk'uko inyandiko z'ibyerekeye uyu munsi wizihizwa cyane cyane Kiliziya Gatolika, ariko ngo hari n'andi madini yaba Orutodogisi na Angelikani awizihiza. Nta gushidikanya uyu munsi benshi mu bawemera ndetse n'abawizihiza baba bizeye ko aribwo Bikira Mariya nyina wa Jambo yajyanywe mu ijuru. Ese Bibiliya ivuga iki kuri uyu munsi? Muri Bibiliya nta hantu hagaragaza uburyo Bikira Mariya yagiye mu ijuru. Gusa ibitabo bitandukanye by'iyobokamana bya Kiliziya Gatolika bigaragaza ko Bikira Mariya yajyanywe mu ijuru n'imbaraga z'Imana nyuma yo kubaho mu buzima bwo ku isi akabaho adacumura, bityo bagasobanura ko yatsinze icyaha n'urupfu. Hari abifashisha amasomo yo mu Bakorinto 15 umutwe wa 15 umurongo wa 54 gukomeza, ndetse no mu Ntangiriro umutwe wa 3 umurongo wa 15 nawo gukomeza. Basobanura ibyo kujyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya nyuma yo kurangiza ubuzima bwe hano ku isi. Ninde watangaje igikorwa cyo kwizihiza uyu munsi? Iyo bigeze ku ngingo zimwe mu nyandiko zerekana ko imyemerere ijyanye n'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya zazanywe bwa mbere ku isi na Papa Piyo mu 1950, ashyiraho ihame ryo kwizihiza uyu munsi. Iki gihe Papa Piyo yagize ati: mu bushobozi bw'Umwami wacu Yezu Kristo ari nawe Mwami w'intumwa Petero na Pawulo, no mu bubasha bwanjye bwite, ntangaje ko kumugaragara iteka ritagatifu ko umubiri wa Bikira Mariya n'umwuka we byazamuwe mu ijuru nyuma y'uko arangije ubuzima bwe hano ku isi. Uru rujijo rero ruri muri iri hame ryavuzwe na Papa Piyo ntabwo ryasobanuye neza niba Bikira Mariya yarajyanywe mu ijuru abanje gupfa cyangwa niba yaragiye mu ijuru adapfuye. Ku bijyanye n'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya benshi turabyizihiza, ariko nta mushumba wa Kiliziya Gatolika n'umwe wigeze avuga ko Bikira Mariya yabanje gupfa mbere yo kujyanwa mu ijuru. Abakristo Gatolika benshi bizera ko yajyanwe mu ijuru adapfuye. Ku rundi ruhande, bamwe mu bakristo Gatolika bo mu burengerazuba biganjemo Orthodoxe bemera ko Bikira Mariya yapfuye ariko nyuma yo gupfa akazuka hashize iminsi 3 akakirwa n'ijuru nk'uko byagenze ku muhungu we Yezu Kristo, nubwo hari n'abahamya ko Bikira Mariya atigeze apfa. Hari n'inyandiko ivuga ko Kiliziya Gatolika ifata igice cya 12 cy'ibyahishuwe nk'ibyanditswe bisobanura ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Kujyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya hari abavuga ko ari impamvu yaturutse mu ijuru y'uko yabaye nyina wa Yezu, ndetse benshi bizera ko kujyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya bishimangira isezerano rivuga ko abakiranutsi
bazajya muri paradizo ku iherezo ry'ubuzima bwo mu isi. Hirya no hino ku isi, abakristo benshi bizera ko ibara ry'ubururu bw'ikirere ari ryo ryagenewe kwambarwa kuri uyu munsi kuko rifitanye isano n'ijuru ndetse no kwera n'ukuri. Hari inkuru zivuga ko mu bihe byo hambere hari abizihizaga uyu munsi bakora ikimenyetso cyo kujugunya ibiceri, amafaranga, bakajugunya ibiceri mu mihanda babinyujije mu madirishya y'inzugi mu rwego rwo kwerekana uburumbuke mu by'ubukungu. Uyu munsi wa none benshi mu bagerageza kwizihiza uyu munsi bakora ibimenyetso byo kubaha Bikira Mariya babikorera imbere y'amashusho y'uyu mubyeyi wa Yezu. Ibimenyetso bakora byiganje imvugo yo kumusingiza n'indirimbo zo kumuhimbaza ndetse n'amasengesho yahimbiwe uyu mubyeyi. Mu bihe bisanzwe kuri uyu munsi tariki 15 Kanama buri mwaka, imbaga nyamwinshi y'abakristo gatolika bo mu Rwanda ndetse n'abandi baba baturutse hirya no hino ku isi baba bateraniye i Kibeho mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda, ahakunze kwitwa ku butaka butagatifu kubera ibijyanye n'amabonekerwa yahabereye ahagana hagati y'1981 kugeza mu 1982. Rero bakunzi ba MITV, uyu munsi ni ibi twari twabahitiyemo kubagezaho Asomusiyo icyo isobanura n'uburyo bamwe bayifata. Rero turabakunda, dushobora dushakira kubaha ibyiza kandi bibubaka no kugira ngo musobanukirwe. Rero ikiganiro nakagaruka, ndabakunda, bye bye.